munyiyungeho ubwo tugiye kumara kino gihe dusengana. Abagize Save to Serve International mutwiyunzeho, ndabinginze mupfukamane natwe ubwo tugiye kwegera Imana kugira ngo twunguke byinshi kuri Yesu, byinshi ku rukundo rwe, byinshi ku mwuka we. Data twese uri mu ijuru, turi hano tugeze imbere y'ubwiza bwawe. Ndasenze kugira ngo uyu munsi ubwo umwanzi yiyemeje kuzana ibibi, tuzanira ibyiza kuko Imana ari nziza. Ndasenze nanone kugira ngo uduhe amatwi kugira ngo twumve ijwi ryawe, kuko yari yo nzira uduhe kuyinyuramo, kuko uko ari ukuri uduhe kukwakira, tubeho kandi tugusangiza abandi. Reka igihe tugiye kumara hano ntikibe imfabusa. ukureho ibiduhugenza, ibidutesha umwanya, kugira ngo ntihagire na kimwe twanyuzemo muri cyumweru biva mu bitekerezo byacu usibye kimwe, Yesu Kristo n'ukuri kwe. Turakunyinze Nyagasani, tuvugurure kandi uduhe ubugorozi. Turumva icyo dukeneye gikomeye kurenza ibindi. Uduhe umugisha ubwo dusenze, ubane n'abari hano, ubane n'abari online bagize Save International, ubane n'abari kutureba aka kanya. Turakwinginze Nyagasani, turakunyinze dukore ikintu kirenze cy'indengakamere. Tukohereje n'isengesho aho uri mu cyumba cyahera cyane ubuturo bwera bwo mu ijoro. Utugaburire umugati uvuye mu buturo bwera bwo mu ijoro, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Ndashaka gutangira mvuga, Bibiliya iratubwira mu Baroma igice cya mbere ku murongo wa 16, Pawulo yaravuze ati, erega ubutumwa bwiza ntibunkoza isoni. Niba mubizi muvugane nanjye, erega ubutumwa bwiza ntibunkoza isoni, kuko ari imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa, uhereye ku Muyuda ukageza ku Mugiriki. Byanditswe birakomeza, kuko muri bwo ari namo gukiranirwa kuva ku Mana guhishurirwa, guheshwa no kwizera kugakomezwa nako, nk'uko byanditswe ngo ukiranuka azabeshwaho no kwizera. Shuti, ntabwo nsabira imbabazi kuba nizera kandi ngatangaza ubutumwa bw'iki gihe. Ntabwo nitaye ku byo abantu bamvugaho, ariko mwebwe mukunda ukuri, mwebwe mushyigikiye umurimo w'ibwirizabutumwa w'Imana, nimujya mubona ku mbuga nkoranyambaga abantu benshi amagambo menshi atari meza abavugwaho, mujye mubasengera, ntimukajye mujya impaka. Kujya impaka ntabwo ari iby'Imana. Kujya impaka, umwuka wo kujya impaka ni uwa Satani. Ninde ukomeye? Ninde uri mu kuri? Ninde uri mu binyoma? Tugomba kwita ku kuri kw'iki gihe, tukakubaho kandi tukakugiramo uruhara. Ibyumweru bike bishize n'amezi ashize nakomeje kugenda mbivuga buri gihe ko ntahagarara imbere yanyu, ndetse no muri iki gihe ku gicamunsi nabwira ko twigirije cyane umwaka wa 2031. Narabivuze cyane mu byigisho nakuze vuba ahangaha ku Sabato ishize. Narabigaragaje neza yuko nitubasha kuba tukiri kuri iyi si, niba iyi si ishobora kuba ikiriho kugeza kurenza muri 2021, kizaba ari igitangaza gikomeye. Niteze ko iyi si ishobora kugera ku iherezo gato cyane mbere, cyangwa se iminsi mike nyuma. Ntabwo dufite igihe kinini naha. Murabizi, byaje mu matwi yanjye numva abantu bavuga yuko Pastor Andrew Henrique ari gushyiraho ibihe n'amatariki bagendeye ku byo navuga. Ariko reka mvuga ibi ngibi basubiza, ntabwo nshobora gusabira imbabazi ibyo nsanga muri Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi. Niba byanditswe muri Bibiliya cyangwa mu mwuka w'ubuhanuzi mu binyamakuru bimwe na bimwe, yego, niba byanditswe muri Bibiliya cyangwa se mu mwuka w'ubuhanuzi, nzabivuga, ntabwo nitaye ko uriwe. Niba bitari hariya, niba bidahari,
umwuka w'ubuhanuzi nkabivuga niba mbikoze mu buryo bwanjye nkabivuga mu magambo yanjye nzicisha bugufi rwose nsaba imbabazi. Reka mbabwire ibi ngibi. Ese Bibiliya itubwira ko Imana yaremye isi mu gihe kingana iki? Iminsi 6. Ku munsi wa 7 iraruhuka. Ya ni Bibiliya. Kuva 20 umurongo wa 11 itangiriro 1 cyambere n'igice cya 2. Bibiliya itubwira ngo akabiri rwa Petero igice cya 3 umurongo wa 3 kugera ku wa 8. Bibiliya ihuza irema no kurangira ku isi. Ubwo dufite umunsi umwe mu kurema ihagarariye imyaka 1000. Bibiliya itubwira imyaka 6 ko ihagarariye imyaka 600 mu nama y'agakiza. Harangiza hakaza umunsi wa 7 wa nyuma ugereranya imyaka 1000 ya nyuma iyo tuzayimara mu ijoro. Ibyo ntabwo biri muri Bibiliya, biri muri Bibiliya. Ntabwo nasabira imbabazi ibyo ngibyo. Reka turebe umwuka w'ubuhanuzi. Nshuti zanjye, ntabwo njye ndatinda cyane muri ibi ngibi kubera ko ntitonze twaba hano igihe kingana n'amasaha 3, ariko nta kibazo. Amena. Ngiye kubasangiza ibyanditswe 7 kandi inshuti ntabwo bino ndabisoma. Nuko rero mufate ibyandikwa n'ibyandikishwa byanyu maze mwandike ibi bihamya. Ibi bihamya byose uko ari 7 bigaragaza neza ko umugambi w'inama y'agakiza uzamara imyaka 600. Ese ninjye bivuze? Aya ntabwo ari amagambo yanjye. Ntabwo nsabira imbabazi ibyo nsanga muri Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi. Intambara ikomeye ibi ngibi tubisanga mu iriburiro. Nujya ubona ahari ibimenyetso by'imibare y'ikiromani biba bigaragaza yuko ari mu iriburiro ry'igitabo cy'intambara ikomeye. Icya kabiri, imyaka 600. Gihamya cya 4 mu gihe cy'imyaka 600. Paje 656 paragrafe ya mbere. Gihamya cya 5 imyaka 600 byose biri mu ntambara ikomeye. Paje 669 n'igihamya cya 6 kuri iyo paje n'ubundi 669 paje ya paragrafe ya 3. Reka dusubire inyuma. Paje ya 518 paragrafe ya mbere. Mwandike amapaje gusa kubera ko igitabo ni kimwe. Gihamya cya 3 paje 552 paragrafe ya 2. Ni ingeri yo mu cya 911. Ingeri y'igi cya 911 intambara ikomeye. Paje 366 paje ya mbere. Paje 659 paragrafe ya 3. Kuri ya paje nanone hariho ibihamya 2. Paragrafe ya 3 y'iyo paje ya 659. Igihamya cya 7 paragrafe ya 673 paragrafe ya 2. Mu gihe cy'imyaka 600 umurimo wa Satani w'ubwigomeko urarangijwe burundu. Nshuti zanjye, ntabwo nsabira imbabazi ibyo Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi uvuga. Ibyo birumvikana nshuti zanjye, kandi twarabwiwe mwandike ibi bihamya. Twarabwiwe mu gitabo cy'ifuzwe byose paje 759. Paje 759 byanditswe batubwira Satani yagushije umuntu mu cyaha maze umugambi w'inama y'agakiza utangira gushyirwa mu bikorwa mu gihe kingana iki cy'imyaka 4,000. Ibyo bishatse kuvuga yuko imyaka 600 yatangiye igihe Adamu yacumuraga. Icyo nicyo gihe imyaka yatangiye kubarwa, ntabwo ari mu gihe ku itangira ry'irema. None abantu bagerageza gusubiza iyo myaka inyuma bakajya gutangira ku irema. Iki ntabwo ari cyo ijambo ry'Imana ritubwira. Kuva Adamu yacumura nibwo imyaka 600 yatangiye kubarwa. Ikindi gihamya cya 2 paje ya 48 y'uwifuzwa ibihe byose. Bibiliya iratubwira ngo igihe Yesu yavukaga hari hashize imyaka 4,000 cyaha kibayeho. Ibyo mu byandike. Ku ivuka rya Kristo hari hashize imyaka 4,000. Imyaka ingahe? 4,000. Yavutse ryari hagati mu mwaka wa 4 mbere ya Kristo.
noneho nidufata umwaka wa kane mbere ya Kristo tukagendaho imyaka 2000 ahazaza, niba koko kuvuka kwe kwari imyaka 4000, urumva ko hasigaye imyaka 2000 kugira ngo tubone 600. Yavutse hagati mu mwaka wa kane, nitugenda imyaka 2000 ahazaza turagera ku uwe mwaka 1997. Nitegereze ibi ngibi mwitonze. Aha noneho dufite kubatizwa kwe. Igihe Yesu yabatizwaga mu butayu bw'ibigeragezo butugeza ku myaka 4000 Adama acumuye. Yesu amaze kubatizwa, Satani ari kumugerageza mu butayu bw'ibigeragezo, harashize imyaka 4000 icyaha kibayeho. None twibaza, ni gute kuvuka kwe kwa imyaka 4000 no kubatizwa kwe kwa imyaka 4000? Ese yabatijwe ryari? Yabatijwe mu mwaka wa 27 nyuma ya Kristo. Nitugenda imyaka 2000 ahazaza turagera mu mwaka wa 2027. Nuhe mwaka turimo ubu ngubu 2021. Ese murana twegereje bingana iki? Reka dukomeze Gihamya cya gatatu. Twabwiwe ko igihe Kristo yabambwaga, ese yabambwe muri kangahe? Yabambwe muri 31 nyuma ya Kristo. Iyo ni Bibiliya no mu kw'abahanuzi. Ubwo yabambwaga harashize imyaka 4000 icyaha kibaye. None niba umugambi w'inama y'agakiza amara imyaka 6000, none nitugendaho inyuma imyaka 2000 twegera mu mwaka wa 2021. None ni gute naterwa isoni no kubara iby'ijambo ry'Imana ryavuze? Uko niko ijambo ry'Imana rivuga, nshuti zanjye. Hano rero hakaza ikibazo, ni gute kuvuka kwe kwatugeza ku myaka 2000 twarangiza tukagera kubatizwa kwe kukadujyana ku myaka 2000? Ibyo bishoboka bite? No kubambwa kwe bikaba bikiri imyaka 2000 kuva umuntu yacumura. Ese niki turi kubona hano? Ibyanditswe biri kutubwira ko imyaka 2000 ntago ari umunsi bisanzwe, ahubwo ni generation. Kuvuka kwa Yesu, kubatizwa kwa Yesu no gupfa kwa Yesu byose byabaye mu generation imwe. Ese ni imyaka ingahe igira generation? 40. Yesu yapfuye afite hafi imyaka 33. Ibi bihe byose byabaye muri generation imwe. Umenye ibingi bise mufite birasanga inshuti zanjye. Mu itegeko rya kabiri, ese Yesu yaba yaravuze iherezo? Mu itegeko rya kabiri yuko azahora abana gukiranirwa kwa base kugeza ku buzukuruza n'ubuvivi. Reka twongere tugende nanone. Ibyo bishatse kuvuga yuko kuvuka, kubatizwa no gupfa kwa Kristo byose bidushyira muri generation y'ibihumbi 4 kuva icyaha cyabaho. Ese ibyo birumvikana? Nicyo twabwiye muri Luka 21, Luka 21 umurongo wa 28. Yesu yavuze ibigendanye n'irangira ry'imbabazi, kandi ntabwo bivuze nk'itariki, ahubwo bivuze nka generation. Yesu yavuze ngo iki? Ndabwira yuko ab'ubu bwoko batazashiraho bose kugeza aho ibi byose bizarangirira. Reka nongere mbabwire ikindi kintu kibihamya neza. Ese ngiye Mana mumenye iki ngiki? Igihe Yesu yavugaga muri Matayo 24, kandi bamwe muri mwe murabyibuka, ubwo Yesu yavuze muri Matayo 24 ubwo yavugaga ibimenyetso byo kuza kwe, yaba yarahuje ibizaranga kurimbuka kwa Yerusalemu n'ibihe bizaranga kurimbuka ku isi. Yego, igihe Yesu yavugaga ayo magambo yavuze hagati mu mwaka wa 31 muri Matayo 24. Ese ni ryari Yerusalemu yarimbutse? Muri 70 nyuma ya Kristo. Mukuri imibare. Ese ni muvana 70 muri 70 turabona imyaka 39 mu gihe cya generation imwe. Ibyo Yesu yavuze muri Matayo 24 byari bibaye, byarasohoye, bigendana na generation. Ese ibyo birumvikana? Yego. Yesu yaduhaye ibihe bitatu. Yatubwiye kuvuka kwe, ntago tuzi igihe byabereye by'ukuri. Kubatizwa kwe tuzi igihe.
kubambwa kwe tuzi igihe. None nidufata icya nyuma muri ibyo bihe 31 nyuma ya Kristo tukagenda imyaka 2000 nyuma ahazaza, turagenda mu mwaka 2031, ni bigaragaza ko turi muri generasiyo ya nyuma cyangwa se generasiyo y'ibihumbi 6. Nago ari kwezi, umwaka cyangwa se itariki, abwo ni generasiyo. Nabivuga ntarinze nca ku ruhande yuko turi mu kinyagihumbi cya 6 cyangwa se muri generasiyo y'ibihumbi 6. Nyamvu ndi kubivuga nasabye imbabazi yuko nitugira amahirwe yo kugenda nyuma y'umwaka wa 2031 azaba ari igitangaza. Ariko se dushobora kujyayo? Yego, ko twebwe ko Yesu azabikora mu buryo butunganye. Murebe iki gihamya kizange. Ibi ngibi nayivuze kuva mu mwaka wa 2004. Sinzi impamvu abantu ubu ngubu bakibijishinganyaho cyane. Kuva mu cyamagare 44 ntabwo igihe kigeze kibikigeragezo. Ese murabyibuka yuko ababwizabutumwa batandukanye bamaze iminsi bavuga ngo itegeko ry'icyumweru rizaza mu kwa 2020 cyangwa se mu mwaka wa 2019? Ntabwo nemeranye n'abo bantu, kuko ntabwo ari umugambi wa Bibiliya gushyiraho amatariki. Mwandika ibingibi kandi nanone iyo tuvuze generasiyo y'ibihumbi 6, iyo tuvuze uriya mwaka wa 2031, ntabwo tuba tuvuze kugaruka kwa Kristo kwa kabiri, tuvuze Kristo azahaguruka ku ntebe y'ubuntu. Umwaka wa 2006, nyuma y'imyaka 6, ntabwo ari ukugaruka kwa Yesu, ubwo ni uguhaguruka kwa Yesu akarangiza umurimo w'ubuhuza. Bivuze ngo nyuma y'icyo gikorwa dushobora kuba dufite iminsi cyangwa se ibyumweru igihe Kristo kugaruka ko kweruye kuzabaho. Kuva mu cyamagare 44 ntabwo igihe kigeze kiba ikigeragezo, kandi na rimwe kizigera cyongera kuba ikigeragezo. None ni gute nshobora kurwanya ijambo ry'Imana? Uwiteka yanyeretse ko ubutumwa bwa marayika wa 3 bugomba kugenda maze bukamenyeshwa abana b'Uwiteka batatanye. Nyamara ntibugomba gushingira ku gihe. Duhagarare ikiranga. Ndabizi ko ari ababwirizabutumwa benshi bari kuvuga 2027 itegeko ry'icyumweru rigiye kuza. Ntabwo nemeranya n'abo bantu. Reka twitegure inshuti zanjye. Nabonye ko abantu bamwe batwarwaga mu buryo butari ukuri bikomotse ku gihe cyo kubwiriza. Nyamara ubutumwa bwa marayika wa 3 burakomeye cyane kurusha uko igihe gishobora kuba. Nabonye ko ubu butumwa bushobora guhagarara ku rufatiro rwabwo bwite. Uyu munsi ndaza kuvuga cyane ku byerekeranye n'urufatiro. Nabonye ko ubutumwa bushobora guhagarara ku rufatiro rwabwo bwite, ntibwigere bukenera igihe kugira ngo bubashe kugira imbaraga, ndetse ko buzagenda mu mbaraga zabwo nyinshi bugakora umurimo wabwo, kandi buzihutishwa nyamara mu buryo butunganye. Ni gute dushobora gushyira itariki ku itegeko ry'icyumweru? Dushyiraho ibizaranga gushyirwaho kwaryo. Nutwe twashyiraho itariki igihe Yesu azahagurukira ngisa akarangiza umurimo w'ubuhuza. Bibiliya tubwira mu mubare wa 9 yuko azabyihutisha nyamara mu buryo butunganye. Niki hano bari gushyiraho kuri iki gihe? Niki tugomba gutangaza ariko ntitugishingire ku gihe? Ni ubutumwa bwa marayika wa 3. None turi kubona abantu muri twebwe bari kwigisha ubutumwa bwa marayika wa 3 mu buryo bujijinganyije. None ngomba guceceka? Ibi ngibi nabyerekanye ejo hashize mu cyisho cyo ku gicamunsi. Iki ni ikinyamakuru cy'Abadventiste b'umunsi wa karindwi ku isi yose. Ubutumwa bwa marayika wa 3 bwarirengagijwe. Dufite ingingo ebyiri ku ruhande rw'iburyo. Hejuru tuhafite ingingo ya Rusty McKee, hasi ya Pastor Ted Wilson. Ariko inshuti zanjye, izi ngingo zombi ziravuguruzanya. Ahangaha nibyo Rusty McKee yavuze. Yanditse ati, yabajije abakiri batoya, ese muzi icyo muhakana icyo ari cyo? Arangije aravuga abantu bakiri bato baracecetse, ntabwo bazi impamvu ari abaprotestanti. Yarakomeje arabaza ati, Abadventiste b'umunsi wa karindwi bafite ubutumwa bwa marayika wa 3, ese muzi ubwo ari bwo? Maze abantu bakiri bato
ntabwo bigeze basobanura icyo ubutumwa bw'abamarayika batatu ari cyo, nk'uko buri mu byahishwe igice 14. Bagabo, bagore, babyeyi, ese abana banyu bazi icyo ukuri k'iki gihe icyo ari cyo? Namwe muri online, ese turi mu byago? Yarakomeje. Rusty McKee yakoze igenzura, arangije asanga muri amagambo y'umutuku n'abagize amahirwe yo kwiga iby'urambye kingana n'imyaka 8 mu bigo by'Abadventiste b'umunsi wa karindwi no kwitabira amatorero y'itorero mu buzima bwabo bwose, nta bushobozi bafite bwo gusobanura ubutumwa bw'abamarayika batatu nk'uko buri mu byacyo 14:6 kugera kwa 12. aribyo bigize amagambo y'ubururu bigize iki? Urufatiro rw'ubutumwa bw'Abadventiste b'umunsi wa karindwi. Mbega ihuriro! Noneho nimurebe titire y'amagambo ya Ted Wilson hasi ku ruhande rw'iburyo. Ese ni nihe titire? Uru ni rwo rufatiro rw'abo turi bo. None ko muri iyo ngingo n'ubundi niho Pastor Wilson yavuze yuko ikimenyetso cy'inyamaswa ari kimwe mu bigize ubutumwa bw'abamarayika wa gatatu, ari ugusenga ku wundi munsi uwo ari wo wose utandukanye n'isabato y'umunsi wa karindwi. Inshuti zanjye, mu yandi magambo, amagambo ya Ted Wilson avuguruza ayo Rusty McKee yavuze. Niba abantu bacu bakiri batoya batazi inzira, batazi kuri kwa Bibiliya, barangiza bakitegereza abayobozi babo, maze umuyobozi akavuga ikintu gihwanye n'icyo Bibiliya yavuze, none muri kubona mbega itorero riri mu kaga. Aya ni amagambo yavuze, amagambo y'umutuku. Ikimenyetso cy'inyamaswa ni ugusenga kutemewe ku munsi uwo ari wo wose utandukanye n'isabato y'umunsi wa karindwi. Ese ni hehe Ed Wilson yakuye bino bintu? Ni ikihe cyanditswe kivuga ibi bintu? N'ayo magambo ari nk'uko w'ubuhanuzi avuga ibi ngibi? Aya ni amagambo y'umuntu ku giti cye, kandi rwa kabiri rwa Petero. Ese mukeneye Bibiliya nshuti zanjye? Ndabizi ko abantu benshi bazagira ikibazo ku magambo mvuga, ariko se ni iki Bibiliya itubwira? Rwa kabiri rwa Petero cya mbere 20, nyuma y'uko 19 tubwiraga ubuhanuzi, 20 avuga ngo ariko mubanze kumenya yuko ari nta buhanuzi bwo mu byanditswe bubasha gusobanurwa uko umuntu wese yishakiye. Mwumve. Uhinduka undi munsi. Nuko rero umunsi wo gusenga, iyo ubaye undi munsi utari isabato ya Bibiliya, umunsi wa karindwi. Mwumve neza. Iyo ihindutseho undi munsi utari isabato y'umunsi wa karindwi, ni muri ubwo buryo gusenga ikimenyetso cy'inyamaswa kizaba gusenga ku wundi undi munsi utandukanye n'uwo munsi Imana yikubitiye, kuko icyo nicyo kimenyetso cyo kubaha Imana. Ese uyu mwaka wari uhe? 2014. Nose yaba yarahindutse mu myaka 7 ishize. Ndabizi yuko abantu benshi bazavuga yuko kubera iki uri kuvuga umukuru w'itorero nka gutya, kuki utamusanze ku giti cye? Hari muri 2014. Ese mwaramusanze ku giti cye? None niba mwaramusanze ku giti cye muri 2014, kubera iki ari kubisubiramo n'ubundi muri 21? Ari gusubiramo amagambo nk'ayavuze muri 21. Mushaka ko mutaramusanze ku giti cye, kandi niba mwaramusanze kugira ngo ahindure ibyo asobanura ku giti cye, yakaba yarabyumvishe, kubera ko nyuma y'imyaka 7 yabishyize mu bikorwa. Kandi umwanzi afite abantu bitwa yuko bigisha ukuri kw'iki gihe, kandi n'ababwiriza ku giti cyabo, ariko intego yabo y'ukuri ari ugucecekesha abarinzi kugira ngo bacecekeshe. Kandi uwo ni wo mugambi wa Satani, kugira ngo akomeze agumisha abantu mu buhakanyi, bakomeze gukora ibintu Imana itemera. None kwigisha ubutumwa mu buryo bujijinganyije ni iki?
ni ugusobanura ikintu kimwe mu buryo butandukanye. Mbega ubusobanuro, none niba umunsi wari wose ushobora kuba ikimenyetso cy'inyamaswa, noneho byaba bivuze iki kuba guhatira abantu kuruhuka ku munsi w'icyumweru cyaba ikimenyetso cy'inyamaswa? Twarebwe inshuti zanjye, mwitegereze amagambo y'ubururu. Yesu ntiyegeze yigisha ubutumwa bwiza mu mvugo ijijinganyije, kuko hari byinshi byari biri mu kaga. Hari byinshi byari biri mu kaga. None ubu ngubu nibyo birimo birayobora konferansi yacu, inama nkuru rusange izaba muri 2022. ariko bati Yesu araje bwigishe ubu butumwa bw'amarayika batatu. Ni mwari kuvuga ati mwebwe muzabwigishe, ariko njye nzabwigisha, kubera ko ataratewe ishema no kuvuga yuko kuruka ku munsi w'icyumweru cy'ikimenyetso cy'inyamaswa. Ese hari umuntu uri kumutera ubwoba? Uko bivugwa yuko hari ukuntu umuntu yatewe ubwoba, ese hari ikintu yaba yarumvishe? None barita ko twaceceka? No, hagomba kubaho, hagomba kugaragara guhakana mu buryo bweruye ibi bintu. Ntabwo tugomba guceceka, kandi ntabwo mbisabira imbabazi. Ni igihe cy'ivugurura n'ubugorozi. Nshuti bavandimwe babyeyi, mushyire imiryango yanyu ku murongo, mushyire imiryango yanyu ku murongo. Mumenye neza yuko abanyamuryango banyu ndetse n'abana banyu bahindutse by'ukuri. Hari ibintu byinshi biri mu kaga, murekeraho gukurikira abantu bahumye. Ese ibi ngibi ni ibiki biri ahangaha? Niba dushaka kongera gufungura imiryango y'insengero zacu z'Abadiventiste b'umunsi wa karindwi, abapasiteri bose b'Abadiventiste b'umunsi wa karindwi bagomba kwakira urukingo, kandi byibura 70% y'abizera nabo bakaba barakingiwe. Bagize aya matorero yacu bagomba kuba barakingiwe. Uyu ni Dr. Richard Berry. Nasabye yuko niba dushaka kongera gusubira ku rusengero mu buryo butekanye, tugomba kuba ari ibintu bitanu twamaze gukora. Pasitoro w'iryo torero agomba kuba yaramaze kwakira guterwa urukingo rwe rwa nyuma byibura ibyumweru 2 imbere. Icya kabiri, byibura 70% y'abagize itorero bagomba nabo kuba barakingiwe. Bangahe? 70%. Ibi ngibi nabyohereje, ubusabe nabwoherereje Perezida Winston, kandi ndakeka yarabyemeye. Ese muri kubyumva? Ese ni bihe bisabwa kugira ngo twongere kwitabira itorero ry'Imana, twongere gufungura insengero z'Uwiteka? Yavuze yuko yabyoherereje President Winston, ariko bamubajije yaravuze ntabwo tuzigera tugira itegeko yuko kugira ngo abantu bongere kugaruka mu rusengero bagomba kuba bakingiwe. Barangije barekeraho. None nshaka kubabaza ikibazo, none kuki mwagiye kwa Perezida Winston? Ese uriya ni Perezida Winston wari uri kuvuga, cyangwa ari Dr. Richard Berry? Kuki mutagiye kuri Dr. Richard Berry maze mukamusaba kugira ngo asubire kumugaragara n'ubundi kuri televiziyo avuga yuko ibyavuze atari byo? Ariko muravuga ngo Perezida yaravuze yuko ibyo ngibyo bitazabaho. Ariko Dr. Richard Berry yavuze yuko namwoherereje ubwo busabe kandi yarabyemeye. None ninde uri kubeshya? Ni Perezida cyangwa ni Dr. Richard Berry? Niba Richard Berry rero yaragiye ahagaragara yarangiza akavuga ikintu kandi atari cyo, yakagombye gusubirayo yarangiza akavuga yuko ibyo bintu atari byo, akavuga ibyavuzwe. None buri muntu ari gushyirwa, ari gusinzirizwa, akavuga ati twagiye kuri Perezida none yaravuze ngo ntabwo tuzabikora. Mugende mutuze, ni ubusabe gusa. Ubu ni ubujiji, uku nguku ni uguhakana.
niyo mpamvu navuze yuko iyo abagabo muri Babuloni basabye ko amahame ahabanye na Bibiliya ashyirwa mu bikorwa n'abatuye isi, amahame abangamiye ubwisanzure n'uburenganzira bw'umutimanama, bamwe mu bagize itorero ry'Abadiventisti b'umunsi wa karindwi batangaza ko ku mugaragaro ko batemeranywa nabo. Muri rusange Abadiventisti ntibavuga ko ayo mahame ashyizweho ari ubusabe gusa, ariko abandi bayobozi batinyutse bakavuga bagasaba ibintu bitandukanye n'amahame ya Bibiliya ndetse n'umutimanama wacu, abandi bavuga mutuze ni ubusabe gusa. Reka ibi ngibi mbigaragaze neza, ntabwo bisaba yuko perezida wo ku rwego rwo hejuru wa konferanse aza kugira ngo ashyireho amategeko mu itorero lokale, kubera ko inama y'itorero lokale ifite ubushobozi. Bo babishaka bavuga ati natwe ku giti cyacu, buri muntu wese ugiye kwinjira mu itorero ryacu agomba kuba yarakingiwe, nta kindi mwarenzaho. Inama y'itorero ifite ubwo bushobozi. Mwitegereze byabaye ku itorero ry'Abadiventisti b'umunsi wa karindwi yo kuri Tacoma Park. Murebe muri iyo nzira abapasiteri banyu uko ari 4 ba Tacoma Park b'itorero rya Tacoma Park bamaze gufata urukingo. Ni urusengero rusanzwe rukare, ni konferansi imwe mu zigize itorero ry'Abadiventisti b'umunsi wa karindwi, kugira ngo twongere gufungura insengero zacu no gusenga. Twizera abashinzwe iby'ubuzima bacu, niyo mpamvu twakiriye urukingo, twafashe urukingo. Niyo mpamvu twizera yuko nawe igihe cyawe nikigera uzafata urusengo. None mwige muri kudukurikira nonaha online, kandi mukaba mujya gusenga ku matorero lokale y'amakonferansi y'Abadiventisti b'umunsi wa karindwi. Ese bizagenda gute igihe itorero ryawe lokale ibingibi bizabigira itegeko? Ese uzakora iki? None iki Imana niyemera ku giti cyayo, niba hari itsinda runaka ryiga ibyanditswe byera ariko rikaba ritayobowe n'itorero ry'Abadiventisti b'umunsi wa karindwi, ese uzajyayo hariya cyangwa uzajyayo, cyangwa ngomba kugenda nkajya ku itorero ry'Abadiventisti b'umunsi wa karindwi riyobowe na konferansi? Aha niho turi inshuti zanjye. Iyo tuvuze ibi ngibi abantu batari kusi ibigoranye n'ibiki n'ibihe, ariko tuzi niba ngibi ari ubusabe, reka igihe ikigeragezo kizakuzaho nibwo uzabona yuko ibyo twavugaga ari ukuri, ibyo tumaze ibyumweru, amezi n'imyaka tuvuga yuko byari ukuri, kubera ko insengero nyinshi z'Abadiventisti b'umunsi wa karindwi bari mu byago. Ese ntabwo turi mu byago nshuti zanjye? None iki dukeneye nshuti zanjye? Nicyo dukeneye, amagambo y'umutuku. Dukeneye ivugurura n'ubugorozi. Ese ndi kubona ibyo nkeneye? Ese ubona ibyo ukeneye nshuti zanjye? Dukeneye ivugurura n'ubugorozi. Kandi uyu munsi ngiye gutangira ibyigisho n'ubundi bikiri muri iyi nzira y'umugambi w'inama y'agakiza, aho tugiye kugenda tureba imvura y'itumba ndetse n'iy'umuhindo. Kuko icyo dukeneye ni ivugurura n'ubugorozi. Ibi ngibi bikaba bitujyana ku mvura y'umuhindo ndetse n'iy'itumba. Ese aya magambo yaba yumvikana? Twabwiye mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa paji ya 50 paragarafu ya 2, niba uburyo aribwo tugomba kuboneramo imbaraga, niyihe mpamvu tutagira inzara n'inyota byo guhabwa impano ya Mwuka Muziranenge? Ni impamvu ki tutayiganiraho? Kuki tudasenga tuyisaba kandi ngo tubwirize ibyayo? Amagambo y'umutuku, buri mukozi wese kuba kubatizwa na Mwuka Muziranenge, buri mukozi wese yari akwiriye gusaba Imana kubatizwa na Mwuka buri munsi.
mufate bibiliya zanyu, mufate ibyo kwandika, ibyandikishwa n'ibyo kwandikaho. Tugiye kwiga ubu ngubu, kandi tugomba kwiga ibyo twizera, kandi tukiga n'uburyo tugomba kugaragaza ibyo twizera. Ese niki abigishwa babaje Yesu muri Mateyo 24, niki kizaranga kugaruka kwawe no kurimbuka ku isi? Ndashaka kubereka yuko ntabwo nageze intego yanjye, yuko tugomba kwakira tukabaho mu buryo ndetse tukabwiriza ubutumwa bw'abamarayika batatu. Reka tujye muri Mateyo 24 kandi murebane nanjye ku murongo wa 3. None iki Yesu yasubije ku murongo wa 14 kuri icyo kibazo cy'abigishwa be, abamajije ngo niki iminsi yo kugaruka kwawe. Mu 24 yavuze ngo ariko ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose, kugira ngo wowe ubuhamya bwo guhamiriza abantu nibwo imperuka izahera ku isi. Icyo ni igisubizo gisobanutse, nibwo imperuka izahera ku isi. Ikibazo, ninde muhamya? Ninde witwa umuhamya? Kubera yuko ubutumwa bugomba kwigishwa nk'ubuhamya. None ninde muhamya? Niba abandi bafitanye isano n'Imana rya mbere. None nicyo cyanditswe kibivuga, ibyo twabyize kusa batishize mu byanditswe. Rwa mbere rwa Yohana, nshuti zanjye munyumve neza, ntabwo ndi kubarwanya, turi kwigira hamwe. Amena. Turi gukoresha ibibazo n'ibisubizo kugira ngo munsubize. Ndabizi neza yuko mwamaze kubigira nk'ihame. Rwa mbere rwa Yohana igice cya mbere kugera umurongo wa mbere kugera ku wa 3. Ibi bigaragaza abahamya b'Uwiteka abari bo. None ni hehe tubona ubutumwa bwiza bw'iteka ryose bukwiye kubwirizwa amahanga yose? Tubusanga mu Byahishwe igice 14. Mujyane nanjye mu Byahishwe igice 14. Tugomba gusoma ku ihe murongo. Ni hehe hatwereka ubwo butumwa? Tugomba gutangira nande. Murakoze cyane. Byahishwe 14 ku murongo wa 6. Ikibazo nshuti zanjye, none ni uwuhe murongo utugaragariza iherezo, imperuka? Niba umurongo wa 6 twereka ubutumwa bwiza bw'iteka ryose, none nuhe murongo utugaragariza imperuka? Urakoze cyane. Kuko Yesu yaravuze ngo ubutumwa bwiza bw'ami buzabwirizwa maze imperuka yera ku isi. Umurongo wa 14 kugera ku murongo wa 20. Murongo wa 14 kugera ku murongo wa 20. None niki Yesu yategetse abigishwa kubanza kubona mbere yuko bajya kwigisha ubutumwa bwiza mu mahanga yose ari mu isi? Murakoze. Niki cyanditswe kivuga ko ari umwuka wera? Mujye mu Byakozwe n'igice cya mbere. Tizanjye mujye muvugana nanjye mu nsubi nubwo mutamuzi cyanditswe cya nyacyo, kubera ko uburyo bwonyine mushobora kuba mwamenya ibyanditswe byose nateguye ni uko mwari kuba muri kumwe nanjye mu biro byanjye muri kwigana nanjye. Noneho mujye munsubiza nubwo mwa mutabizi. Ibyakozwe no mu gice cya mbere umurongo wa 4. Umurongo wa 4 uvuga ngo nzabohere abategeka ahubwo murindire ibyo Data yasezeranye, ibyo nababwiye. None ku murongo wa 8 avuga ngo iki? Icyakora muzahabwa imbaraga nyuma y'iki umwuka wera abamanukira, kandi muzabaga bo kumamya. Ahangana iki? Nihe bagombaga kugenda nyuma yo kubona imbaraga ivuye ku mwuka wera? Nihe bagombaga kugenda? Bagomba kugenda mu isi yose. None Pentecote yabizisubiramo? Ese Pentecote izisubiramo? Yega. None se ni kihe cyanditswe wasangiza umuntu umwereka yuko Pentecote izongera ikisubiramo? Yuko bamaze kubona imbaraga ivuye ku mwuka wera bagiye mu muryango yose iri mu isi yose. None ni kihe cyanditswe wagenda kugira ngo wakereke umuntu yuko bigiye kuzisubiramo? Yego.
ibyakozwe n'intumwa gatatu umurongo wa 19 ntimufunge mu byakozwe n'intumwa tujyane mu byahishwe 18 bazahabwa imbaraga mwuka wera nabamanukira none dutanga imbaraga tugendeye ku byakozwe n'igice cya mbere umurongo wa 8 nidutanga imbaraga n'umwuka wera tujyane mu byahishwe 18 tujyane mu byahishwe 18 ibyahishwe igice 18 murebane nanjye ku murongo wa mbere nimuhagera muvuge amena. Hanyuma y'ibyo mbona marayika wundi amanuka ava mu ijuru afite iki? Afite ubutware bukomeye. None nitanga imbaraga tugendeye mu byakozwe n'igice cya mbere umurongo wa 8 umwuka wera. Ibyahishwe 18 umurongo wa mbere utwereka imvura y'itumba. Ibyo ngibyo nzabigarukaho mu byigisho bizaza. Iki ni icyanditswe kitwereka yuko Pentekote izisubiramo. Dukomeze. Afite ubutware bukomeye maze isi imurikirwa n'ubwiza bwe. None intumwa zagombaga kugenda muri buri gihugu cyose mu mahanga yose bakagenda bigisha. Mu byahishwe 14 nk'uko avuga ngo mbona marayika wundi aguruka aringaniza ijuru afite ubutumwa bwiza bw'iteka ryose ngo ababwire abari mu isi bose. Ibyahishwe 18 umurongo wa mbere. None ni ikihe kintu? Pentekote izaba nyuma y'ikihe gikorwa? Nyuma y'ikimenyetso cy'inyamaswa. Mujye ku murongo wa 4 cya 18 nuko numva irindi jwi rivugira mu ijuru riti ubwoko bwanjye nimusohokemo kugira ngo mwe gufatanywa n'ibyaha byawo mwe guhabwa no ku byago byawo. Pastor, ntabwo ndi kubona itegeko ry'icyumweru hano cyangwa se ikintu cy'inyamaswa hano. Mumbwire kubera ko muri abigishwa b'Imana. None ni ikihe nahe magambo ari mu murongo wa 4 afitanye isano n'ikintu cy'inyamaswa? Ibyago. Ibyo ni ikihe kintu kizatera ibyago kubaho? Ikimenyetso cy'inyamaswa. Noneho murabibonye inshuti zanjye. None ni ikihe cyanditswe kigaragaza ikimenyetso cy'inyamaswa noneho ibyago? Ni iki? Mubyandike ibyahishwe 14. Mwandike igice cya 14 umurongo wa 9 umurongo wa 10 kandi mwongereho ibyahishwe 15 umurongo wa mbere. Ibyo ni ibyanditswe bitugaragaza yuko Pentekote izisubiramo nyuma cy'inyamaswa. None yaba abigishwa baragize amahirwe yo gutsinda bagasakaza ubutumwa bwiza bw'isi yose mu gihe cyabo? Yego. None niba baratsinze ese natwe tuzatsinda? Yego. Ese Yesu yabazagira itsinda ry'abantu bazatangaza ubutumwa bwiza bw'isi yose mu minsi y'imperuka? Yego. Mumeritswe icyanditswe kibigaragaza. Tujyane mu Bakolosayi igice cya mbere. Inshuti zanjye ndabashimira kubw'imbaraga zanyu kandi ko mukomeza kugerageza. Ibyo bishatse kuvuga yuko umwuka wera bari kumurikira imitima yanyu, yuko abarimo arayihishurira. Ntimukajye mwicara mvuge ngo nzaga nibera umwizera usanzwe n'uyamujyemo. Ntabwo nagomba kubamo indorerezi mu itorero. Hano ntabwo tuba turi gukina imikino. Yego nshuti zanjye nimukaza hano muje gukina. Abakolosayi igice cya mbere murabana nanjye ku murongo wa 23. Niba muguma mu byo mwizera mwubatswe neza ku rufatiro mutanyeganyega kandi mutimirwa ngo muvanwe mu byiringiro biheshwa ubutumwa bwiza mwumvise bwabwijwe mu baremwe bose
bari munsi y'ijuru. Ni bangahe se bigishijwe ubutumwa bwiza muri kiriya gihe cy'intumwa? Abatuye ku isi yose. Murebe twarebwe mu murimo w'ubutumwa bwiza, paji y'ijana na mirongo ine na rimwe, paragarafe ya mbere. Ku batuye mu isi bose ubutumwa bwiza bwarabwirijwe kuri buri generasiyo. Mwamuri kubireba uburyo ibi bintu bigenda byisubiramo, ntabwo ari imyaka 600, ahubwo ni generasiyo y'ibihumbi 6 niyo izatuma tugera ku iherezo. Ese ibi mwabyanditse? Amen. Dukomeze. Uwifuzwe byose, paje 633. Mbere y'uko Yerusalemu irimbuka, ubutumwa bwiza bwabwirijwe buri cyaremwe cyose kiri munsi y'ijuru. Niko nanone mbere gato yo kugaruka kwa Yesu Kristo, ubutumwa bwiza bw'iteka ryose bugomba kwigishwa buri gihugu, buri bwoko, buri rurimi ndetse na buri bantu bose. Kandi inshuti zanjye, turiho muri icyo gihe gisoza amateka y'isi. Ni bangahe bari mu cyumba cyo hejuru bitegura kwakira gusukwa k'umwuka wera? 120. Ese ndabinginze mwandike. Imana igiye kutwigisha, igiye kutugaburira umugati uvuye mu buturagara mu ijuru. Nsonze wowe umugati. Tujyane byakozwe n'igice cya mbere. Murebe nanjye ku murongo wa 13. Byakozwe n'igice cya mbere, umurongo wa 13. Turikaye ko bari mu cyumba cyo hejuru. Mujyane nanjye ku murongo wa 14. Bari bahuje umutima. Ku murongo wa 15. Bari bangahe inshuti zanjye? Bari bangahe? 120. Chaka kubaza iki kintu, kubera iki hari 120 gusa? Se murabizi cyundange hagomba kuba hari 121. Kuki mvuze ibyo ngibyo? Kuki mvuze ibyo ngibyo ngo ntago hagomba kuba 120, hagomba kuba 121? Kuki mvuze ibyo ngibyo? Ninde waburaga? Kubera ko Yuda Iskariyote yagombaga nawe kuba ari hariya. None byagenze gute? Niki Yuda yabaye? Niki cyabaye kuri Bwana Iskariyote? Bibiliya yatubwira ngo yaraguye kubera ibyaha. Mubyiteho inshuti zanjye, mutekereze. Mbere y'uko gato itegeko ry'icyumweru ritangazwa, y'uko Pentekote yongera kugaragara, Pentekote yongera kuba, nitutitonda tuzaba nka Yuda Iskariyote. None yatsinzwe gute? Niki byatumye atakara? Niki cyatumye avanwa mu mubare? Niki byari ibyaha bye? Yakundaga amafaranga kurenza uko akunda Yesu n'ukuri kwe. Ese yaba yaragambana Yesu? Yaba yaragushije Yesu kugira ngo abone amafaranga? None ni ikihe cyanditswe kije mu bitekerezo byanyu yuko bamwe bagiye kuzagurisha Yesu bakareka isabato y'umunsi wa 7 kugira ngo bemererwe kugura no kugurisha? Ni ikihe cyanditswe? Okay, murabizi ariko ntabwo muzi cyanditswe. Ibyashikisha 13. Ntacyo bitwaye inshuti zanjye, niba mutabizi none, ariko reka dushimire Imana ko mugiye kubimenya. Nta nkoni mfite ndi kugenda mbakubita ku mutwe, muhumure. Ibyashikisha 13 umurongo wa 15 kugera kwa 17. Abo nibo bayuda bo muri iki gihe cy'imperuka. Niki Yesu yakoze? Niki Yesu yakoze cyanyuma kugira ngo abone ashaka gukiza Yuda Iskariyote? Niki Yesu koko? Iki ngiki ni nazo mbaraga Yesu azakoresha zanyuma kugira ngo ankize njyewe nawe. Niki inshuti zanjye? Kumukarabya ibirenge.
ese yaba uko ngo atari kwicisha bugufi gukomeye kubera ko buri muntu wese yaricaye hariya ntabwo nshobora kugenda ngo noze bari abantu imyanda ku birenge byabo ariko Yesu yicishije bugufi arangije aricara aboza ibirenge byabo byanduye bigaragaza uburyo yicishije bugufi akava mu ijuru akaza muri iyi si y'icyaha kugira ngo adukize ese ntabwo dukwiye kumwegura nshuti zanjye none ni ikihe kintu Yesu yakoze kugira ngo akize Yuda Iskariyoti nyuma y'uko amwogije ibirenge ni ikihe ese nta muntu uri kukibuka kugira umucungamutungo oya ndavuga amahirwe ya nyuma yamuhaye Yesu yaramugaburiye icyo ngomba kuguha icyo nshaka kuguha Yuda gifite agaciro gakomeye cyane kurenza ibice 30 by'ifeza none Yesu ubu ngubu arimo aratugaburira umugati mwiza cyane uvuye mu buturo bwo mu ijoro none ni bangahe muri twege bari kuvuga yuko bagiye kuva mu kwiga Bibiliya barangiza bakigendera kandi ibyo ngibyo bizahinduka umwijima ku bugingo bwawe icyo ni ikibazo niki kizaba ku izina ry'ababarwa nka Yuda mu minsi ya nyuma ese yaba ari ibyaha bye bizashyirwa ahagaragara cyangwa n'izina rye none ni ikihe cyanditswe kitugaragariza yuko Yuda yari yuzuye ubwibone ikintu cya nyuma cyatumye Yuda afata umwanzuro ati none ngiye kukugambanira byuzuye ni ukubera ko Yesu yatangaje ibyaha bye ku mugaragaro bose bari hariya none wese rega muze turya ibya Pasika arangije avuga ati umwe muri mwe arangambanira abandi bose kugira ngo Yesu ni njyewe mwami ni njyewe Yesu arimo kumuvugana muze murayize reba ati uwo duhuriza ibiganza ku mbehe niwe mugambanyi Yuda aravuga ati ni njyewe nise Yesu yavuze ku mugaragaro se bati urabyivugiye none niki Ellen White yabivuzeho yavuze ati ni gute ushobora gutangaza ibyaha byanjye ku mugaragaro none se ni bangahe bazana mu rusengero ariko bakavuga ati ni gute utinyuka kuvuga ibyaha byanjye nikundira ku mugaragaro byaba biri mu kwambara mu mirire mu ndirimbo cyangwa se mu mibereho rusange ni gute utinyuka kuvuga ibyaha byanjye ku mugaragaro birahagije sinzagaruka muri torero barangiza bagasohoka bakagenda nose bagiye mu mucyo w'itangaza w'Imana hoya babagiye mu mwijima w'icuraburindi none ni ikihe cyanditswe kigaragaza ko izina rya Yuda rizatangazwa atari ibyaha gusa ni ukubera ko atihaye Yesu buryo bwose mujye muri Zaburi 109 Zaburi 109 Zaburi 109 tutizange mumenye ibingibi yuko muri Zaburi 109 ku murongo wa 4 ntabwo ndaza gusoma ibingibi nawe mutekereza yuko ari by'akamaro mu byandike nimugera mu rugo mubisubiremo tizange abibereye bashimiye yuko bumvaga ibyo Pawulo yavuze ariko barangiza bakagenda bagashakisha mu byanditswe bakareba niba koko ibintu babwiwe ari ukuri kandi nk'ingaruka nziza benshi barizeye ntabwo ndi Pawulo ariko nagendera mu ngendo nk'iya Pawulo ibyo bihera ku murongo wa 4 bikagera ku murongo wa 15 izina rya Yuda rizashyirwa ahagaragara iby'abana be ndetse n'iby'abanyamuryango bizashyirwa ahagaragara none nshuti zanjye ni bangahe bari mu cyumba cy'ahera cyane 120 mumenye yuko ibyo ndaza kubigarukaho nabyo igihe rero Yuda yagwaga hari hasigaye intumwa zingahe 11 amena 11 none yaba umwuka wera yaramanukiye 11 cyangwa hari ikintu cyagombaga kubanza kuba kugira ngo umwuka wera amanukire intumwa
umubare wagombaga kongera gusubizwaho. Ese mutekereza ko Yesu atashobora guhitamo intumwa 15 kugira ngo umurimo ubeho, umurimo waguke? Ntiyari afite abigishwa 70 ku ruhande, ariko kubera ko 12 aribo bamwegeraga cyane. Yuda yaratsinzwe avanwamo, 11 barasigara, ariko umwuka wera ntiyegeze amanuka, ntibegeze babona imvura y'umuhindo, nta kubwiriza ndetse nta no gusarurwa kw'imitima, kugeza igihe 12 bongeye gusubirizwaho. Umubare agomba kongera gusubizwaho. Niyo mpamvu n'ubundi umubare ugomba kongera gusubizwaho mu badivantiste b'umunsi wa karindwi, yaba ari abari munsi y'ubuyobozi bwa konferanse cyangwa se yaba ari abakora ku giti cyabo. Ntabwo dushobora kubona umwuka wera w'imvura y'itumba kugeza igihe umubare wujurijwe. Murabyumva inshuti zanjye? Tugendere mu byakozwe n'umucyo cya mbere. Tugiye inshuti zanjye mu byakozwe n'umucyo cya mbere. Murebane nanjye ku murongo 25. Ninde wafashe umwanya wa Yuda? Izina rye ryari Matiyasi. Ese ari umuntu uzi icyo Matiyasi bisobanuye? Bakundwa, turi kwiga hano. Kubera iki Matiyasi kandi hari Yusito, ariko Matiyasi niwe wahiswemo? Kubera iki Matiyasi? Matiyasi bivuze iki? Matiyasi bivuze impano y'Imana. Impano y'Imana. Kandi tusangiye Matiyasi yafashe umwanya wa Yuda Isikariyote. Igihe itegeko ry'icyumweru zaba rishyizweho, abantu benshi bazaba nka Yuda. Bashiki banjye namwe bavandimwe, bazareka Yesu, maze undi muntu yinjire mu kuri kw'iki gihe, maze afite umwanya wabo. Mbere y'uko nsoma ibyakozwe n'umucyo cya mbere, ibyashyushye cya 3 umurongo wa 11. Ndaza vuba, komeza ibyo ufite, hatagira ugutwara ikamba ryawe. Mujyane nanjye ku murongo wa 25 w'igice cya mbere byakozwe n'intumwa. Bibiliya iravuga ngo ab'intumwa ahabwe uyu murimo, abe intumwa ahabwe uyu murimo, nuko abaranwa y'intumwa 11. None iki intumwa ivugwa n'uwoherejwe cyangwa se uwatumwe? None abigishwa bavuga iki? Nabakurikira. Ntabwo bagombaga kugenda kugeza igihe 12 bongeye gusubirizwaho. Uyu murimo Yuda yataye akajya he? None niki cyatumye Yuda ataba umwe mu bagomba kwakira umwuka wera? Ni ukubera ibyaha. None ibyaha ni iki? Ni ukwica amategeko 10 y'Imana. None ni bande bazakira umwuka wera mu minsi iheruka? Nabo ngabo bonyine bubahiriza amategeko y'Imana kuko bakunda Yesu kandi kubw'ubuntu bwe. None ni gute mushobora kwicara munsi y'ubuyobozi kandi mukicara mu itorero ryabaye n'igikora ku giti cyaryo, iri kuvuga ngo muzakomeza gukora ibyaha kugeza Yesu agarutse? Bivuze ko mudashobora kuzatsinda na rimwe icyaha. Gute? Njye ku murongo 26 barafindira, ubufinde bufata Matiyasi, nuko abaranwa nuko abaranwa y'intumwa 11. Mujyane nanjye ku murongo wa 17, umurongo wa 16. Byanditswe koko Yuda yari yarabaranwe natwe. Umurongo 25, Yuda yaguye kubera ibyaha, maze Matiyasi abaranwa n'iki na 11 basigaye. Umubare ugomba kongera gusubizwaho. Kubera iki 12? Yego hari intumwa 12. None kubera iki 12? Abraham, no, ntabwo ari Abraham. Nta kibazo. Ndabizi.
nta kibazo ndabizi dukeneye imbaraga Yesu azaha umuhati wacu umugisha kubera ko 12 kubera ko 12 yego kubera ko hariho imfatira 12 mu murwa wa Yerusalemu nshya ibyo ni kitazange icyo ntabwo tugishyira mu mwanya wacu kubera ko 12 inshuti zanjye babyeyi bagabo bagore abana banyu rimwe bazabaza mama papa kubera iki abikisha 12 wari kuzambwira ngo ntabyo nzi ariko n'ubu ngubu uzayimusangiza tujyane nabyigisha bino narangiza bikagenda mu mutwe wanyu gusa bikarangira ariko ndi kubyigisha kugira ngo byibura tugire icyo twunguka ku cyari kuba iyo mba ndi kubyigisha mu buryo busanzwe gusa tujyane tugiyehe byashoboye 21 ku murongo wa 14 Bibiliya iravuga ngo inkike z'urwo rurembo zifite imfatiro umurongo wa 14 inkike z'urwo rurembo zifite imfatiro 12 zanditsweho amazina 12 y'intumwa 12 z'umwana w'intama kubera iki intumwa 12 nuko imfatiro 12 intumwa 12 zigaragaza imfatiro 12 kintu kidange none kuki dukeneye urufatiro kubera iki umwubatsi akenera urufatiro kugira ngo arwubakireho none kuki Yesu yari akeneye umubare 12 kugira ngo yongere usubizweho mbere ko babona umwuka wera maze bagende bigishe basarura imitima yari akeneye urufatiro mbere yuko Pentekote yongera kubaho mbere yuko imvura y'itumbi iza mbere yuko tangaza mu ijwi rirenga Yesu akeneye abadiventiste b'umunsi wa karindwi ntabwo ari abantu 12 mu busanzwe ahubwo ashaka kugira abantu bizera itsinda ry'abantu bizera by'ukuri kandi bakabaho mu buryo bw'urufatiro rw'ukuri none gute yazana abo ngabo muri Babuloni bahindutse akaza akabaka akabashyira ku rufatiro rudakomeye ese umuntu ashobora kubakira ku mucanga ku musenyi agomba kubakira ku rutare yego hano rero hari icyanditswe kivuga yuko intumwa 12 aribo bari urufatiro rw'itorero rya Gikristo Abefeso igice cya 2 se tugiye inshuti zanjye Abefeso igice cya 2 murebane nanjye ku murongo wa 20 intumwa 12 zari urufatiro rw'itorero rya Gikristo umurongo wa 20 turiyo inshuti zanjye Bibiliya iravuga iti kuko mwubatswe muri ku murongo wa 18 kuko ari we uduhesha uko turi amahara kubiri kwegera data wa twese turi mu mwuka umwe murongo wa 19 nuko numukiri abashyitsi n'abasuhuke ahubwo mu rugo kumwe n'abera murongo wa 20 kuko mwubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi ku rufatiro rwa Yuda Iskariyoti ntabwo ari kubivuze kuko mwubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi ariko Kristo Yesu niwe buye rikomeza imfuruka umurongo wa 21 bitwereka inyubako umurongo wa 22 muri we namwe murubakanwa Imana iri kubaka inzu igomba kubagamo nayo mu mwuka Imana ikeneye urufatiro rwo kubakaho none ni ibiki dukeneye kugira ngo duhinduke bamwe mu bagize urufatiro rw'Imana muri iki gihe ntabwo ndi kuba 12 nk'uko wabarika ahubwo
b'iki gihe urufatiro rw'Imana rw'iki gihe ni ubutumwa bwo gushyirwaho ikimenyetso hazaza nzabigaragaza neza mwandike ibingibi rwa kabiri rwa Timote cya kabiri umurongo wa 19 umugati uryoshye cyane uvuye mu buturo bwiza bwo mu ijuru umurongo wa 19 ngo nyamara urufatiro rukomeye ruracyahagaze murabizi amen dushimira Imana nyamara urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahagaze rwanditsweho iki kimenyetso ngo Uwiteka azabe kandi ngo umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka ave mu bidatunganye urwa kabiri rwa Timote cya kabiri umurongo wa 19 none ni ikihe kimenyetso cy'Imana isabato y'umunsi wa karindwi mu muhimbaza Imana kubw'ibyo nshuti none ni ikihe kigano kuki ni ikimenyetso cy'inyamaswa none tugomba gusheka ubutumwa ntago wabura urufatiro none ni ikihe kimenyetso cy'abantu b'Imana abavuga izina ry'Uwiteka bose bave mu bidatunganye bagomba gutsinda icyaha mwandike icyanditswe cya kabiri Zaburi 11 umurongo wa 3 uvuga ngo iki niba imfatiro zisenywe ni icyo umukiranutsi azakora none ninde wenyine utungana ni Yesu Kristo niwe wenyine utunganye none niba adashobora kubona itsinda ry'abantu mu itorero ry'Abadiventisti b'umunsi wa karindwi bagomba gukora urufatiro n'iki yakora n'iki yakora ntacyo yakora inshuti zanjye ikindi cyanditswe Yesaya 58 umurongo wa 12 Bibiliya ivuga yuko twahamagariwe abazubaka mu matongo ya kera yasenyutse kandi tukongera gushinga imfatiro zariho ku ngoma nyinshi imfatiro zariho ku ngoma nyinshi kandi tuzitwa abica ibyuho kandi basibura inzira zijya mu ngo niki kiri ku murongo wa 13 itegeko ry'isabato urufatiro ibyo bishatse kuvuga yuko intumwa 12 zari zubatswe ku rufatiro gusa abari kutureba nonaha nta gusa imbabazi Abadiventisti b'umunsi wa karindwi bizera ukuri nibo bonyine bazakora urufatiro bonyine nitegereze ibingibi nitegereze icyanditswe uko igihe cyagiye gihita Imana yahishuriye abizera bayiringira amahame y'ukuri kw'iki gihe aya mahame ntago yigeze ahabwa abatarigeze bagira uruhare mu itangazwa ry'ubutumwa bwa marayika wa mbere n'uwa kabiri bwahawe abakozi bagize uruhare mu ntangiriro z'umurimo abagize iryo vugurura bagomba kuba bahagaze bashikamye nk'urutare ku mahame yatumye tuba Abadiventisti b'umunsi wa karindwi none iki kitugira Abadiventisti b'umunsi wa karindwi ni ukuba dufite konferanse cyangwa inteko rusange cyangwa nawe dufite cyangwa ni ukuri kw'Imana iki kitugira Abadiventisti b'umunsi wa karindwi abakristo b'Abadiventisti b'umunsi wa karindwi ni ukuba dufitanye isano n'inteko rusange cyangwa ntaryo ni iki kitugira Abadiventisti b'umunsi wa karindwi by'ukuri ni ukuri niko kwatugize Abadiventisti b'umunsi wa karindwi amena mbere yuko hariho inteko nkuru rusange ku mugaragaro mu cya 1933 hari ukuri ubutumwa bwa marayika wa mbere wa kabiri n'uwa gatatu mu cya 1944 kugira mu cya 1933 nari byari ukuri buriya n'ubu ngubu nibyo ukuri niko gukiza
noneho urusengero naho muhurira kugira ngo mugaragare yuko mwakiriye Kristo mu mitima yanyu kandi mwiteguye kujya mu ijuru. Aho waba uri hose ukitegura wakiza uzakurikira ukuri. Mushiki wacu Ellen White yavuze muri volume ya 9 paji ya 49 yuko abantu bagomba kumenya neza mu mitima yabo yuko kuba amazina yabo yanditswe mu bitabo by'itorero bitabagije ngo bibakize. Tugomba gukizwa, tugomba guhinduka. Abakiriye ubutumwa bagomba kuba bakomeye nk'urutare kuri aya mahame yatumye tuba Adventiste umunsi wa 7. Tugomba kuba twikomeje ku bihamya kandi tukakira ikimenyetso cy'Imana. Abantu ntago bazemera yuko ukwizera kwabo guhinduka kutizera. Ndabizi ko Imana yanjye nkunda, ntago nshobora kuzashobora guceceka igihe nkibona ubu bihakanye bugaragara mu itorero ry'Abadventiste umunsi wa 7. Ni gute ushobora kugenda ugashyira ikizinga nk'icyo ngicyo ku mwambaro w'itorero? Nose biranijye wabikoze cyangwa ni mwebwe? Niyo mpamvu rero mu gusubiza ngibyo ngomba kuzana imashini y'umumeshi. Wari umurimo wa Kristo guhamagarira abantu kwihana, kubera ko nitukomeza guceceka bite kuri abo ngabo bari kuza ntabwo bazabona urufatiro rwo kujyaho. Niyo mpamvu gomba kugaragaza yuko ari ukuri nk'uko kutizera hagaragara ko ari ukuri andi akaba ari amakosa. Niyo mpamvu hano mushiki wacu White atubwira yuko ntago bazemera yuko kwizera ko bagunduka kutizera kandi yuko ubutumwa bw'amareka bwacu buvanwa mu biganza byabo. Uwiteka yavuze yuko amateka yahashize azisubiramo mu gihe cyo gusoza uyu murimo. Ukuri twahawe muri iki gihe giheruka kugomba kubwirizwa mu isi yose, kandi buri rufatiro yashyizeho rugomba gukomezwa. Ntago dushobora gutera umugongo urufatiro Imana yashyizeho. Ntago dushobora gutera umugongo urufatiro Imana yashyizeho. Ntago dushobora kwifatanya n'ayandi matsinda mashya kuko uku nguku kwaba ari uguhakana ukuri. None ni bande bitwa amatsinda mashyashya? Kubera ko abayobozi b'Abadventiste b'umunsi wa 7 n'abayobozi ndetse n'abigisha navuga yuko niba aho ujya gusengera iryo tsinda usengeramo rikaba ritemerwa n'itorero ry'Abadventiste b'umunsi wa 7, uri gushyiraho amatsinda mashyashya. Tugendeye ku byo Ellen White yavuze, ntabwo dushobora kwinjira muri aya matsinda mashya ko ibi byaba ari kuvuga kugambanira ukuri. Muri kubona ibi bintu neza? Niba abantu batari kuvuga ukuri kw'Imana nibyo bibagira amatsinda y'inzaduka. Benshi atari bose, abenshi atari bose mu matora y'Abadventiste b'umunsi wa 7 yahindutse amatsinda y'inzaduka kubera yuko bamaze kuva mu kuri. Turi kuvuga ubuyobozi. Imana ikeneye ubuyobozi bwizewe kubera ko urwo nirwo rufatiro. Ntago wakubaka ku musenyi. Volume ya 3 paji ya 63. Imana ntabwo ushobora kuzana abandi bantu mu itorero kuko abagiye itorero basubiye inyuma. Ibi bishatse kuvuga yuko ni ukugambanira ukuri.
ntabwo dushobora gutera umugongo urufatiro Imana ubwayo yishyiriyeho. Imana yishyiriyeho. Reka dukomeze. Turangije 12. Muri gusinzira aka kanya? Nabwiye yuko ari ikigisho cy'amasaha 3. None nakoresheje isaha imwe n'iminota 20. Ndabyizera. Dufite intumwa 12 twabirangije. Ibyo twabirangije. Mom, papa, kubera iki hari 120 bonyine mu cyumba cyo hejuru? Se mutekereza ko imibare muri Bibiliya iriho kubw'impanuka? None kubera iki 120? Murebe ibi ngibi. Igihe Salomo yajyaga kweza urusengero, muzi abatambyi bari hari uko banganaga? Bari 120. Bibiliya ivuga yuko bari bahuje umutima. Mfite inyundo uyu munsi, uwundi musumari mu mwanya wawo, bose uko bari 120 bari bafite iki? Bari bafite impanda. Kandi undi musumari kize mu mwanya wayo, bari bafite igihe bari bahari, icyubahiro cy'Imana cyuzuye urusengero. Ntabwo 120 hamwe n'ahandi 120 ntabwo ari impanuka. Tujye mu rwa kabiri byo ku ngoma. Iki cya kabiri, umugati uvuye mu butorogera bwo mu ijuru. 2 Chronicles chapter 5, bread from heaven's baker, my friends. Beloved, niba saneremeje kuzana ibibi iki gitondo, Imana igiye kuzana ibyiza. Se mukunda Imana nshuti? Ese yabidukunda? Mushimira Imana ku bw'ibyo. Kandi ndabashimira kubwo kwihangana kwanyu. Bwa kabiri bwo ku ngoma iki cya 5, mugume mu rwa kabiri bw'ibyo ku ngoma iki cya 5. Tujya mu byakozwe no mu gice cya 2. Reka dusome ibyakozwe no mu gice cya 2 umurongo wa mbere. Turi kwiga biri uyu munsi. Iki cya 2 umurongo wa mbere. Umunsi wa Pentekote usohoye, bose bari hamwe mu mwanya umwe. Mu bari mu mwanya umwe bahoje umutima. Nuko umuriri ubatungura uvuye mu ijuru, umeze nk'umuyaga uhuha cyane. Niki cyabaye? Ukwira inzu bari bicayemo. Ukwira inzu bari bicayemo. Niki cyabaye ku murongo wa 3? Niki cyamanutse? Haboneka indimi zigabanyije zisa n'umuriro. Umurongo wa 4, bose buzuzwa umwuka wera. Mubonye umuriro, mubonye umwuka wera, ndetse mubonye n'inzu bari bicayemo yuzura. Murebane ku murongo wa mbere cya 5 cy'ibyo ku ngoma, rwa kabiri byo ku ngoma. Ese muri kureba ijambo guhuza umutima ko ryasubiwemo igice cya mbere? Iki cyari igihe Salomo yaragiye kweza urusengero, ubuturo bwera. Mugendanye ku murongo wa 12. N'abatambyi b'abaririmbyi bose batangiye kuvuga amazina y'abaririmbyi. Murebe ku murongo wa nyuma, umurongo wa 12, ku magambo nyuma y'umurongo wa 12. Bari kumwe n'abatambyi bangahe? 120 bavuze amakondera. None niki ikondera rishushanya mu buhanuzi? Yesaya 58 umurongo wa mbere. Shyira ejuru uvuge cyane, we kugerura, rangurura ijwi ryawe nk'ikondera, ubwire ubwoko bwanjye ibicumuro byabwo, ubwire inzu ya Yakobo ibyaha byabo. Niki ikondera rishushanya? Gutanga ubutumwa. 120 igihe bari bagiye kweza urusengero. Mujyane ku murongo wa 13. Ese bari bahuje umutima? Bari hamwe? Ubwo abavuzaga amakondera baririmbaga, bahuza amajwi, bumvikanishije ijwi rihuye. Mumbabarire nimubona byandenze. Bari bahuje umutima. Mujyane ku murongo wa 13 kugasubika nyuma. Iki cyabaye? Nuko muri uwo mwanya inzu ihera ko yuzura igicu.
A cloud. ese inzu yaba yarujujwe hari bangahe 120 Was the house filled? none mu cyumba cyo hejuru yaba inzu yarujujwe yego hari bangahe 120 none iki igicu gitanga uyu munsi hari igicu imvura So what none iki cyamanutse kuri bo Now what text say? Come on. dusubire mu ishuri ni ikihe gihamya kigaragaza yuko igicu gishushanya imvura nta gihe dufite mwandike Zekariya gice cya 10 umurongo wa mbere Verse 1. Now, you Bible study class mwege mwiga Bibiliya know it. Amen. mugomba kubimenya ibingibi Know this. Zekariya gice cya 10 umurongo wa mbere ntago ngiye kujyayo ngo ngiye kubisoma There. Note it. undi murongo Proverbs imigani cya 16 umurongo wa 15 imigani 16 umurongo wa 15 tugende ku murongo wa 14 w'ibyaka byo ku ngoma Chronicles 5. umurongo wa 14 bituma abatambyi batakibasha guhagarara ngo bakore kubw'igicu kuko icyubahiro cy'Uwiteka cyuzuye inzu y'Imana House of God. bangahe bari bahari 120 Hold on, Pastor. kumangaho pasiteri mu rwa kabiri Came down. Verse 1 through verse 4. mu byakozwe n'igice cya kabiri niki cyamanutse kugira ngo Cloven tongues like a what? igihe inzu yari imaze kuzura Cloven tongues like what? indimi zigabanije zimeze nk'umuriro cyo cyaba tujyane mu rwa kabiri rwo ku ngoma cye cya karindwi Verse 1. This is the dedication uku ni ukwezwa k'urusengero the sanctuary. rwa Salomo And when cy'icyaba Solomon had made nuko Salomo amaze gusenga umuriro umanuka uva mu ijuru wotsa igitambo cyo koswa n'ibindi bitambo icyubahiro cy'Uwiteka glory cyuzura inzu fill the house. Let's reka ibi bintu tubigaragaze neza igihe Salomo yari ari kweza urusengero the ancient sanctuary. ubuturo bwera bwahashize 120 bari bahari bafite amakondera kandi bahuje umutima That temple of Solomon was urusengero rwa Salomo rwari ubwoko bw'uruhe rusengero mumvugishe sanctuary message. ubutumwa bw'ubuturo bwera ni nk'ubuturo bwera bwa Mose yubatse bwa Mose bwarimukanwaga ubwa Salomo bwari buri ahantu hamwe none ubwa Salomo n'ubwa Mose bwari ikitegerezo cy'ubuhe buturo bwera ubwo mu ijuru none iki kiri kuba mu ijuru ni iki Yesu yari ari gukora doing that call. cyatumye umwuka wera amanukira intumwa niki Salomo yari ari gukora yari ari kweza urusengero Temple for priests. none iki Yesu yari ari gukora mu ijuru Doing in heaven. byatumye Pentekote iba yari gutangira umurimo we Ministry as the lamb. nk'igitambo hoya nk'umutambyi mukuru Abaheburayo igice cya 8 mujyane nanjye aho ngaho Go there with me. biragaragara nshuti yahindutse umutambyi wacu mukuru rwose mubabarire nimubona byandenze aya magambo araryoshye Now let me bring this mujyane nanjye mu Baheburayo igice cya 8 8. ese hari ikintu mwiza uyu munsi nshuti ese igurwa rwo rufatiro rwacu ubutumwa bw'ubuturo bwera rwo rufatiro rwacu So now, none mushaka kuba bamwe bagize itorero ry'Imana riheruka rizakora urufatiro friends, if you are building nshuti zanjye iyo uri kubaka that house inzu 12 pillars, iyo nzu ikeneye imfatiro 12 ese 11 zabikora 11 ese umwenjeniyeri n'ushushanya inzu aramutse akubwira ati ukeneye 12 ukeneye imfatiro 12 ese 9 zabikora 7 zabikora niyo mpamvu Imana ikeneye urufatiro rukomeye kugira ngo yubake itorero ryayo tugende mu Baheburayo igice cya 8 chapter 8, mumenye these verses. umurongo wa mbere kugera ku murongo wa 5 What, my friends? ku murongo wa mbere kugera ku wa 5 Verse 5 is the scripture. ubu ni ibyanditswe bigaragaza yuko And urusengero rwa Mose ndetse n'urwa Salomo yubatse byari ubwoko bw'ururi mu ijoro none ni hehe Imana yabwiriye abigishwa gutegerereza kugira ngo babone umwuka wera ni mu Yerusalemu
none se aho ngaho hari itorero na rimwe yavuze? Does that mean any? ni hehe bari bari mu by'ukuri? Bari mu cyumba cyo hejuru, bamaze igihe kingana iki? Iminsi 10. Amena. 10 days. 10 days. Amen. Ese baba hari sabato baruhukiyeho? Yego. Nose bari kumwe n'abafarisayo ndetse n'abagize sinagogi. Hoya none se ubomba ufite ubwoba bwo kugenda gusengera mu itsinda ngo ni ukubera yuko atari mu itorero ryemewe n'inteko nkuru rusange, kubera ko abantu barimo baragutuka cyangwa se bari kugira bari mu cyumba cyo hejuru mu Yerusalemu. Ni hehe imvura yamanukiye? Muri Yerusalemu yose? Hoya, imvura yamanukiye ahantu hamwe. Ikibazo none ni hehe Yerusalemu ishushanya muri iki gihe? Murabizi ko nibaza n'ibisubizo kugira ngo atagira umuntu uzavuga ko amagambo yanjye uzatwara amagambo yanjye nabi. Bazagerageza ariko kubw'ubushake bwabo. None ni hehe Yerusalemu ishushanya? None tugomba kwikingiza covid kandi tugafata urugendo tukajya muri Yerusalemu muri Isirayeli. None ni hehe Yerusalemu ishushanya iki gihe? Ukuri. Ese muzi icyo gihamya? Ndaza kukibahereza. Zekariya 8 mujyane nanjye. Tugiye inshuti zanjye. Zekariya 8. Niba utari ahantu kuri gutangarizwa, kubera ko bari bavuga yuko ngo mu bantu muzahorana urukungu n'amasaka, ariko mwibuke ko Yuda yari urukungu atari Kayafa na Ana. yasanze Kayafa na Ana. Yesu n'abandi 11 baragenda. Mujyane nanjye muri Zekariya 8:3. Uwiteka aravuga ati, ngarutse Siyoni, nzatura muri Yerusalemu imbere, kandi Yerusalemu hazitwa umurwa, Yerusalemu hazitwa umurwa w'ukuri. Mujyane nanjye ku murongo wa 8. Yerusalemu izitwa umurwa wo gukiranuka. None inshuti zanjye murabizi yuko nshobora gutinda. None niki mutekereza ko kigomba kubereza kuba icyangombwa cyacu kugira ngo tubone Umwuka Wera? Niki cyatuma tutavanwa mu mubare agomba kwakira Umwuka Wera? Ese mwizera ko tugomba gutsinda icyaha? Ese mwizera ko tugomba gutsinda icyaha? Ndashaka kurekera ahangaha ko ntabwo mushobora gutegereza, ntabwo mwakihanganira amasaha 3, kandi nkomeje kubashyiramo byinshi mwagera ngo mukibagirwa n'ibyo twatangiriyeho. Ese mwizera ko tugomba gutsinda icyaha? Aho ndahagarikira uyu munsi tuzahatangira ubutaha. Tujyane mu byakozwe mu cya mbere. Ni ukubera iki Yuda yaguye? Tugendeye ku murongo wa 25. Kubera ibyaha. None ni bande bagiye kuzakira Umwuka Wera mu minsi iheruka? N'abatsinze icyaha mu bugingo. None ni gute twatsinda icyaha mu bugingo? Ujye uhitamo neza. Iga gukora amahitamo meza nkuko nabivuze mbere. Ujye witondera ibyo urya n'ibyo unywa, kubera ko igihe nugira imbaraga zo gukora, nutagira imbaraga zo gukora ibyiza, uzajya ukigingiza imbaraga zawe zo guhitamo neza. Ibyo wumva, ibyo ureba, ibyo urya, ibyo unywa, ndetse n'abo wikikiza, abogira inshuti zawe, bashobora gukigingiza imbaraga yawe yo guhitamo neza. Reka mbabwire icyanditswe kimwe maze turangira. Kugana Yesu, paje 47. Abantu benshi baribaza bati, nabasha kwiyegurira Imana nte? Se namwe niko mwibaza? Wenda waba ushaka kwiyegurira Imana, ariko ko ufite intege nke mu mutima, isuwo ni wowe, ukaba uri imbata yo kutizera. Ingeso za kamere zikubuza kwitandukanya n'ibyaha. Isuwo ni wowe. Yego, ni twese hamwe. Amasezerano yawe n'imigambi yawe bimeze nk'uwakwenda umusenyi akawubohamo umugozi.
You cannot ntubasha control gutegeka your ibitekerezo thoughts. byawe You n'igishinja cannot cyawe control your impulses. n'irari ryawe. You cannot control your ntubasha gukontorora affections. Is that you? ntubasha gutegeka irari ryawe. The knowledge uko of your wibuka broken amasezerano yose wishe and n'umuhigo forfeited utahiguye weakens bituma your ucika intege, confidence in your own bituma sincerity. ucika intege. I keep saying, God, I nkomeza will kuvuga do better. You go right. mana ndifuza gukora byiza ariko nkagaruka mu But you cyaha. need not ntukwiriye despair. kwiheba. You what, friends? Don't ntukihebe. despondent. You need not ntabwo ukeneye despair. kwiheba. You need not despair. ukibwira yuko Imana itabasha kwemera. What you need to ariko ntukwiriye kwiheba. icyo ukwiriye gusobanukirwa n'imbaraga yo kwitegeka. Say more, Pastor. ongera uvuge pastor. yego ndabivuga. This is the governing kuko ariyo mbaraga itegeka kamere yose y'umuntu n'ububasha bwo guhitamo. igihe Imana yadukoreraga, igihe yaturemaga, yadukaye ububasha bwo guhitamo. ntabwo ari kugenda ngo tujye mu mashyamba dusenge, oya, ahubwo n'imbaraga yo guhitamo. mu byumva ibyo ngibyo Imana yahaye abantu umudendezo wo guhitamo. bawuherewe kuwukoresha. tugomba kuwukoresha. tugomba gukoresha imbaraga yo guhitamo. ntiwabasha guhindura umutima wawe. ntiwabasha kandi kwitera irari ryo gukunda Imana. ariko icyo ubasha cyo ni uguhitamo kuyiyoboka. si wakora icyo kitenge, ushobora guhitamo kuyiyoboka. ukemerera Imana kuyobora ububasha bwawe, kuko ari bwo izagukoreramo igasohoreza ubushake bwayo muri wowe. ese mwavuga mena nshuti? ese twatsinda? ese twatsinda? ese twatsinda? amena. mushiki wanjye Victoria, ndagukunze uyu munsi. yego twatsinda. intero ya nyuma niho kamere yawe izitegekerwa n'umwuka wa Kristo. amena. akaba ari we ugira irari. ibitekerezo byawe bigahuza n'ibye. ibitekerezo byawe bigahuza n'ibye. uyu munsi mpisemo guha ibitekerezo byanjye Yesu. mpisemo kumuyoboka. mpisemo kumuramya. ese bite wowe? ubihisemo nawe? mupfukamane nanjye. Nyagasani, turagushimiye ku bw'amagambo yawe uyu munsi. urakoze kuduhereza ikintu cyiza nyuma y'ibi byose, nubwo bitari byoroshye. turagushimiye ku bw'amagambo yawe kandi twumvishe, twabyumvishe neza. turakwinjiza kugira ngo ntituve muri uyu mwanya kugira ngo tujye mu mwijima w'icuraburindi nka Yuda Isikariyote, kuko urukundo rwawe ni rwinshi kuri twebwe. turakwihaye twese. turakwinjiza ngo tugire bamwe muri 12, tube bamwe mu 120. turakwinjiza kugira ngo utegure imitima yacu, kugira ngo abagize imiryango yacu bahinduke, kugira ngo abana bacu bahinduke. icyasabwa cyose kugira ngo udukize, ndetse n'abakuru babivuyemo. icyasabwa cyose kugira ngo bakize, ubikore Nyagasani. icyakenerwa cyose kugira ngo dukize, ugikore Nyagasani, ugikore. turagushimiye ku bw'urukundo rwawe, turagushimiye ku bw'imbabazi zawe. udukize turakwinginze, kandi twizere ko twakira. tubitekereze, tubisengere, kandi tubyigishe. ku bw'ubuntu bwawe twatsinda mu izina rya Yesu. turagushimira kandi dusonze uwo munsi aho tuzongera kuba umubabaro, ibyorezo, ibyago bibaze, gushwanyagurika kw'imitima. nta mubabaro, nta kurwara, nta buribwe, nta rupfu.
uyu mubiri upfa uzambikwa kudapfa. Dusonzeye uwo munsi. Turakwinjiza ngo dukize, niko gusenga kwacu mu izina rya Yesu. Amena.